Uzanamumbwire ko ibintu by'imikino byo kugeza hano njyewe ntabikunda. Ni ukuri, mbabarira rwose, ugiye kuyagushakira nzayaguha, ntugire ikibazo. Umva mukumva kuri telefone tuvugane hasi. Narega wicaje n'amabuno yombi, uratetse, uzi iwanjye ugafata amadeni ntunanyishyure. So tugeza kuri iyo nzu nayikodesha, si wowe mbaza unanyisha n'imyotsi hano, wagira ngo ahangaha muraragura. Uraje ufashe ibyo kurya, rega ufashe amavuta, ufashe iki, utereye ku bitugu, uramanutse, uje guteka, umbwira ngo mu gitondo urazana, ntuyazane. Mbese uri ikiragi ko utavuga kandi wowe waraje wikopesha uvuga? Ndabona wambaye n'agasa niba kakuguriye se. Umva, ntacyo atazaguha, ariko nawe Mu bupfubyi no mu bukene bukabije Gihozo abamo ndetse na murumuna we, amadeni yaje kuba menshi, ariko aba n'imbarutso ikomeye y'urukundo rwe na Vincent. Sinzigera nemera ko aba bantu babana. Ku rundi ruhande, Murisa, inshuti ye bakundanye ndetse bakabana muri ubwo bukene, ntiyishimire ko yatera imbere cyangwa se ngo akore ubukwe abane na Vincent. Azabane nyirinkunda, kwinginze kugira ngo aho ba papa na mama batabaye bazahambere. Reba uriya mugabo ukuntu angana, ni mukuru. Noneho reba imyaka afite ubu ngubu, ku myaka ye uzaba Yakaniye, aravuga ko atazemera ko ubukwe bwe na Vincent buba, ahubwo ko umwe muri bo azahasiga ubuzima. Filime yitwa Inyiturano, iri guca kuri channel yitwa Vita. Ufite ikibazo Ikibazo Anita bwoko nawe ki? nawe yabigize. Mfite ikibazo, urumva, umugabo afite urubanza kandi rukomeye cyane ku buryo tutarebye neza ashobora no gufungwa, ariko noneho umucamanza dufite umwavoka, dufite déjà abavoka babiri batubwiye yuko urubanza rwose azarutsinda, ariko byose ni amafaranga. Mwese ikibazo mufite ni icy'amafaranga? Nari mfite ikibazo cy'amafaranga nibura nka miliyoni nka 13, sinzi nimba byashoboka. Ayo niyo yabateye ikibazo cyane? Cyane rwose, yaduteye ikibazo kuko urumva eshanu twari dufite Ni nayo mpamvu twarazitanze. Anita bamwohereje Reka nyine. mbabwire rero, reka mbabwize ukuri, sibyo? Yego. Ikintu icyo ari cyo cyose mwansaba, njyewe ubwanjye ale cyampanita yagikora. Yo, ni ukuri. Pe, Ayo ndagushimiye mafaranga pe. si menshi kuri Ndagushimiye pe, njyewe, ndagushimiye, sibyo? ni ukuri kw'Imana, eh. Icyo nsabwa ndagikora, ariko namwe icyo musabwa. Njyewe reka nkubwire rero, umwana si njyewe wamwibyariye, si we fura yanjye, nta wundi muhungu namuhereza ngo mvuge ngo anyambitse urugo cyangwa anyambitse cya kindi hirya bambara ni igiki, Fabi, kiriya kintu. Umwana ni uwawe, ngenda muguhaye. Kunzi amashusho muherereye hose, muri kubona ko ibintu bitoroshye, muri kubona ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byahindura isura. Nimba ari koko ukuneze n'umusaraba by'ukuri, nimba ari koko wifuza kuba uzasoza ibintu by'umusaraba kandi ukaba uyikunda kuko by'ukuri atari ukubeshya, atari ukubeshya, jya muri comment ubwire ama emoji umutima, twereke yuko nawe ukunda ino nzira, ino filime nziza, kandi nawe witeguye kuzayisoza, kuko muri kubona ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byaryoha, kandi muri kubona ko ibintu bikomeje kuba byahindura isura. Ahangaha hari akaririmbo k'inzira y'umusaraba. Nimba nawe ukunda inzira y'umusaraba kuko by'ukuri, ntugende utumvishe ino ndirimbo, kuko ni indirimbo nziza cyane, ni indirimbo Big Family TV yabateguriye kugira ngo mubashe kuba mwumva nk'abakunzi b'inzira y'umusaraba, kuko ni indirimbo ifite ubutumwa bwinshi kandi ni indirimbo nziza cyane bagiye kujya bakoresha muri ino filime y'umusaraba. Nimba nawe ukunda bagize cyane kandi murabifuza yuko mu gihe ibyo byarangira, nimba wifuza yuko yajyanwa muri gereza, ntugende utumvishe ino ndirimbo, kuko ni indirimbo irimo ubutumwa bukomeye cyane. Indirimbo ntabwo byari indirimbo nakwifuza kumva cyane, kuko ni indirimbo nziza cyane, dore ko muri kubona ko ahangaha ibintu byakomeje kuba byaryoha kandi muri kubona ko ibintu byakomeje kuba byahindura isura. Ese mbere yuko mbyumvisha ako karirimbo, mbere yuko nshyiramo iyo ndirimbo, uri kubona Emira azatsindira uno mukobwa Anita? Uri kubona Emile ndetse na Anita bazabana, cyangwa Anita namara kumenya ko rwose Anita namara kumenya ko Emile ari wowe wagiriye inama mama wa Emile, ari we wakubise mama akamuvuna akamuroza akamuvuna, nimba nako kumva yuko bazakomezanya, Umutima wanjye, ibyishimo byanjye bizaguma kubashyigikira kandi bikigire neza cyane, kuko kubona ko ahangaho bita Emile. yakomeje kuba yatangaza abantu benshi cyane, kandi kubona ko ahangaha bita Emile yakunze uno mukobwa wa Nyirantambara cyane. Ese noneho Emile namara kumenya yuko uno mukobwa ari uwa Nyirantambara, bizakomeza bakundane cyangwa bazahita bashwana? Nawe ndabizi ko ufite amatsiko menshi, kandi ndabizi ko nawe ubitegereje, ndabizi ko nawe ari byo bintu ushaka kuba wareba, kandi ushaka kuba wareba mu kintu ajyanwa muri gereza, kandi ushaka kuba wareba ahanirwa ibyaha byose yakoze. Gusa mu gihe kubona ko bigiye kuba byaryoshye cyane, yuko navuga yuko iyi filime yacu igiye kuba yagira ku mama Ibagiza yamaze kuba yakwibuka buri kimwe cyose. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Akaririmbo ngaka ndakagutuye, nimba nawe ukunze n'umusaba kuko by'ukuri. Mama wanjye, uri umutima wanjye, umutima wanjye, uri ibyishimo byanjye. Nabikongera imyaka myinshi, kuko waramaye byose nakwihebura. Kuva ku munsi navutse, warandamye mu maboko yawe, urarira mu ibanga ngo mbone ibyiza, unyigisha gusenga, ukampa inzozi nziza. Imvura yagwaga, izuba ryava, warandagisha injinya, numva mfite ikwacu aho uri mama, urukundo rwawe ni uruteka. Oh mama wanjye, uri umutima wanjye, impamvu y'ibyishimo byanjye, Imana ikongerera imyaka myinshi, kuko warampaye byose nakwihebura. Mu bihe bikomeye wampaye ihumure, ndasiba no mu mwijima w'ijoro, wambereye inshuti, umujyanama, unyereka inzira yo gukunda. Kuri umuriro wanga umwijima, wambereye inkingi y'ubuzima, numva mfite ibyiringiro ko wowe mama uri umugisha wanjye. Oh mama wanjye, uri umutima wanjye, impamvu y'ibyishimo byanjye, Imana ikongerera imyaka myinshi, ko wararamaye byose nakwihebura. Mu bihe bikomeye wampaye ihumure, usiga no mu mwijima w'ijoro, wambereye inshuti, umujyanama, unyereka inzira yo gukunda. Kuri umuriro wa mu mwijima, wambereye inkingi y'ubuzima, numva mfite ibyiringiro kuko wowe mama uri umugisha wanjye. Oh mama wanjye, uri umutima wanjye, impamvu y'ibyishimo byanjye, Imana ikongerera imyaka myinshi, ko wararamaye byose nakwihebura. Kuva ku munsi navutse, warandamye mu maboko yawe, urarira mu ibanga ngo mbone ibyiza, unyigisha gusenga, ukampa inzozi nziza. Imvura yagwaga, izuba ryava, warandagisha injinya, numva mfite ikwacu aho uri mama, urukundo rwawe ni uruteka. Oh mama wanjye, uri umutima wanjye, impamvu y'ibyishimo byanjye, Imana ikongerera imyaka myinshi, ko wararamaye byose nakwihebura. Mu bihe bikomeye wampaye ihumure, ndasiba no mu mwijima w'ijoro, wambereye inshuti, umujyanama, unyereka inzira yo gukunda. Kuri umuriro wanga umwijima, wambereye inkingi y'ubuzima, numva mfite ibyiringiro ko wowe mama uri umugisha wanjye. Oh mama wanjye, uri umutima wanjye, impamvu y'ibyishimo byanjye, Imana ikongerera imyaka myinshi, ko wararamaye byose nakwihebura. Mu bihe bikomeye wampaye ihumure, usiga no mu mwijima w'ijoro, wambereye inshuti, umujyanama, unyereka inzira yo gukunda. Kuri umuriro wa mu mwijima, wambereye inkingi y'ubuzima, numva mfite ibyiringiro kuko wowe mama uri umugisha wanjye. Oh mama wanjye, uri umutima wanjye, impamvu y'ibyishimo byanjye, Imana ikongerera imyaka myinshi, ko wararamaye byose nakwihebura. Kamarade na Emile bahuriye hehe n'uriya mwana kuza kumushimuta? Banza ubimbwire neza. Nganyumvira, nganyumvira. Wumvira iki? Bakunzi b'inzira y'umusaraba, bashuje aho muherereye hose, mwamaze kubona ko ahangaha ibintu bitoroshye, mwamaze kubona ko ahangaha kwa Nyirantambara ibintu byahinduye isura, mwamaze kubona ko ahangaha kwa Nyirantambara batangiye kuba basubiranamo. Ese noneho bigiye kuba byagenda guta? Bishimiye yuko Nyirantambara ndetse n'abagenzi basubiranamo, mujye muri comment mwandikemo amen amen, kuko muri kubona ko ibintu byamaze kuba byahinduka, kandi muri kubona ko ibintu byamaze kuba byahindura isura. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kanga uri kubona ko Nyirantambara yaheze, kuri kubona ko Nyirantambara akomeje kugenda hata ibibazo byinshi Rugemwa. Niba nawe ubyishimiye, kandi niba wishimiye yuko Rugemwa ndetse na Nyirantambara basubiranamo, niba nawe wishimiye yuko kwa Nyirantambara habura amahoro, niba wishimiye ko kwa Rugemwa habura amahoro, niba wishimiye ko kwa Rugemwa bakomeza kugenda batongana ndetse bakanagwana, jya muri comment wandikemo ngo amen amen, kuko ndabizi yuko ari benshi muri kubyishimira, kandi ndabizi yuko ari benshi mwifuza yuko Rugemwa yamererwa nabi, mwifuza yuko Rugemwa yajyanwa muri gereza. Ese none bizagenda bite? Bizarangira gute? Ndabizi ko nafite amatsiko kandi ukomeje kubaza kuri bigiye kuba byera, kandi muri kubona ko noneho hanga ibintu bikomeje kuba byaryoha, kandi muri kubona ko na Rugemwa nawe ibyo biri kugenda birangira. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Noneho kango twamaze kubona ko mama Iribagiza yamaze kuba yakwibuka, ko twamaze kubona ko mama Iribagiza yamaze kuba yakwibuka buri kimwe cyose. Biraza kuba byagenda bite noneho mama Iribagiza namara kwibuka yuko Rugemwa ari we wamwiciye umugabo, kandi Rugemwa ari we wanamuhemukiye, ndetse Rugemwa ari we wamwangirije ubuzima yagiza akanamutenda bakabyarana? Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Ese noneho biraza kuba byagenda bite ko twamaze kubona ko ahangaha uwo bita Dr yamaze kuba yahamagara Emile, akamubwira ati: "Mwite kuri uwo mugore, kuko ashobora kuba yanakwiyahura, kuko ibintu araza kuba yakwibuka nyamara kwibuka yuko Rugemwa ari we wishe umugabo we, ndetse akamwangiza ubuzima, ndetse akanamutenda bakabyarana, ashobora kuba yanakwiyahura, muze kuba mwamuba hafi." Ese bigiye kuba byagenda bite? Mbere yuko dukomeza, nagira manze mbabwire akantu gatoya cyane. Uwo bita Iribagiza yafashe akaririmbo agatura mama we. Ndagira ngo nawe umanze wumva aka karirimbo Iribagiza yaririmbiye mama we. Aka karirimbo ni akaririmbo keza. Nimba nakukunde Iribagiza, ndagira ngo umanze ukumve kano karangiza, wibuke gukanda subscribe ndetse na comment. Mama wanje, ndakwibuka kuva nkiri muto, imvune zawe n'ubwitonzi byose byatumye nkura. Wampaye urukundo rutarondoreka, ntiwigeze umpera ngo ntege amatwi. Mama, mama, uri umutima wanjye, isoko y'ibyishimo byanjye. Nubwo isi yose yansiga, nzahora ngukunda, mama. Ijoro ryose warandindiriye, unshyirira umutaka, amarira yawe yambereye isengesho, ntiwigeze undera umugongo. Wanshyize ku nzira nziza y'ubuzima. Mama, uri umutima wanjye, isoko y'ibyishimo byanjye. Nubwo isi yose yansiga, nzahora ngukunda, mama. Imyaka igiye, ariko urukundo rwawe ni urumuri rutazima mu buzima bwanjye. Ndahiga imbere y'Imana ko ntazigera ngwibagirwa, mama, mama. Mama, mama, Iribagiza araguhamagara. Ndagushimira, ndagukunda, uzasigara uri ishema ryanjye iteka ryose. Mama, iri umutima wanjye, isoko y'ibyishimo byanjye. Nubwo isi yose yansiga, nzahora ngukunda, mama. Imyaka igiye, ariko urukundo rwawe ni urumuri rutazima mu buzima bwanjye. Ndahiga imbere y'Imana ko ntazigera nkwibagirwa, mama. Mama wanjye, ndakwibuka kuva nkiri muto. Imvune zawe n'ubwitonzi, byose byatumye nkura. Wambaye urukundo rutarondoreka, ntiwigeze umbera untege amatwi. Mama, mama, ni umutima wanjye, isoko y'ibyishimo byanjye. Nubwo isi yose yansiga, nzahora ngukunda, mama. Ijoro ryose warandindiriye, unshyirira umutaka. Amarira yawe yambereye isengesho. Ntiwigeze untera umugongo, wanshyize ku nzira nziza y'ubuzima. Mama, ni umutima wanjye, isoko y'ibyishimo byanjye. Nubwo isi yose yansiga, nzahora ngukunda, mama. Ijoro ryose warandindiriye, unshyirira umutaka. Amarira yawe yambereye isengesho, ntiwigeze untera umugongo, wanshyize ku nzira nziza y'ubuzima. Mama, ni umutima wanjye, isoko y'ibyishimo byanjye. Nubwo isi yose yansiga, nzahora ngukunda, mama. Imyaka igiye, ariko urukundo rwawe ni urumuri rutazima mu buzima bwanjye. Ndahiga imbere y'Imana ko ntazigera nkwibagirwa, mama. Mama, yibagiza araguhamagara, ndagushimira, ndagukunda, uzasigara uri ishema ryanjye iteka ryose. Imyaka igiye, ariko urukundo rwawe ni urumuri rutazima mu buzima bwanjye. Ndahiga imbere y'Imana.